Etape ya mbere rero ni etape mu by'ukuri yari yoroheye abantu abakinnyi bose muri rusange, ni nayo mpamvu bahageze bari muri groupe yegeranye. Umusprinter ukomeye kurusha abandi muri Tour du Rwanda, ufite n'ikipe nziza itegura sprint muri kilometero za nyuma, ngira ngo mwabonye ko muri lap ebyiri za nyuma mu kuzenguruka ikipe yari yatangiye gutegura inzira neza. Baramutegurira bamugeza ku murongo avanamo igare aratsinda. Icyo nabonyemo ni uko abakinnyi b'abanyayeteriya n'ubundi yaba sprint yaba iki barakiyaminiya n'ejo batatu muri bo baje mu icumi ba mbere. Nubwo aba bana bazwiho kuzamuka ariko iyo bigeze no muri sprint ntabwo batinya. Ikindi ni uko abakinnyi b'abanyarwanda bagaragaje ko batagamije gusinzira mu isiganwa, hari icyo bazagerageza gukora, gushaka amayo zitandukanye yaba iy'umuzamutsi n'izindi ko bazazihatanira. Hanyuma etape ya kabiri y'uyu munsi ni etape nayo yari ikomeyemo ukuntu mu gice cyayo cya mbere, kubera imisozi itatu ihari: Kamonyi, Ruyenzi ndetse no mu Kivumu winjira Muhanga. Ariko mu gice gikurikiyeho yari etape itagoye cyane, igoye ku ikipe ifite umuntu ishaka kuza gutsinda, niyo ya Sodali Quick Step yagerageje kugira ngo ifate umukinnyi wari wagiye muri breakaway bakuremo ibihe, bashaka ko bagera hano bari mu gikundi babigezeho, bakinnye professional cyane. Etape rero iramworohera kuyitsinda kuko ikipe yo gukoreye akazi muri sprint iyo umusprinteri wizeye, umukinnyi nk'uri ufite amateka y'uko yakinnye track. Abazi umukino wa track ni cycling ibera muri velodrome mo imbere mu nzu, ni igare unyonga ukoresha imbaraga nyinshi cyane. Umukinnyi wayamenyereye rero gukanda biramworohera cyane, gukora sprint biramworohera. Abongereza benshi niyo mikino bakuriramo, nk'uko abafaransa n'ababirigi bakuriye muri mountain bike, abongereza bakorera muri track. Rero byamworoheye, ariko navuga ngo intsinzi ubu ngubu yaba ayisezeye kuko hagiye kuza abakinnyi b'abazamutsi bagiye kujya bashaka ama etape. Abo rero navuga ngo abakinnyi b'abanyarwanda ku munsi rero kuri etape ya Musanze bazagerageza. Eritrea tuzayibona iri gukurura isiganwa imbere. Chris Froome tushobora kumubona niba afite abandi bari abasore bazanye mu ikipe ntoya ya Israel Premier Tech, niba ari abakinnyi bakomeye. Ikipe ya Green Project ni ikipe ikomeye, ifite Henok umunyayeteriya, ariko n'abandi bakinnyi bazi ni ikipe tuzi kuva kera ibamo ba Egan Bernard batwaye za Tour de France, ikora abazamutsi niko imeze. Amakipe y'abataliyani niko abameze. Ntekereza ko rero nayo tuzayibona ikora ishaka uburyo ubwo ari bwo bwose umukinnyi wayo aza gutsinda etape yo kumusubira. Navuga ngo rero ni ukwitegera Eritrea, u Rwanda iriya kipe ya Green Project ntabwo ariyo Egan Bernard yakuriyemo, ariko nayo igura abakinnyi b'abazamutsi. Ntekereza yuko rero nayo ari ukuzayibona ku munsi w'ejo ishaka umukinnyi wabo ko yatwara etape. Iyo nkurikije profile ye uko asanzwe akina n'andi masiganwa yose, ukareba umubiri wiwe, ntabwo ku munsi w'ejo byagutungura bamusize iminota icumi, umunsi ukurikiye bakamusiga cumi n'itanu. Ni ibintu bishoboka cyane. Ntabwo rero ari umukinnyi ushaka amayojo akazi ke yakarangije, ahubwo Quick Step niba ifitemo undi mukinnyi w'umuzamutsi niwe ashobora kuzafasha. Ejo dushobora kuzabona amayojo ari gufasha noneho umukinnyi mu gihe bamukoreraga uyu munsi, ejo dushobora kuzabona we ari gukorera abakinnyi bagenzi be. Icyo nakwemeza ni uko amayojo azayitakaza bitanarenze ejo. Icyo cyo rwose ni garanti, azayitakaza atangire gukora akandi kazi mu isiganwa, hanyuma abazamutsi ejo nibo batangira gushaka amayojo.